Yesu ashimwe. Tugize umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ni umwanya w'igiciro cyinshi ko tugiye kumva icyo Imana irutangariza muri uyu mwanya. Reka nsabe umukozi w'Imana atambuke aze dusomere ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice ni cya 14. Turahera ku murongo wa 32 tugeze ku murongo wa 42. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu asengana umubabaro ari Getsemane. Bagera hitwa i Getsemane maze abwira abigishwa be ati nimube mwicaye hano mbanze nsenge. Ajyana Petero na Yakobo na Yohana atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane. Arababwira ati umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica, mugume hano mube maso. Yigira imbere ho hato yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka icyo gihe kimurenge. Ati aba data byose biragushobokera undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko njyewe ho nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Araza asanga basinziriye abaza Petero ati Simoni urasinziriye, harya ntubashije kuba maso n'isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu moshi. Umutima ni wo ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Yongera kugenda arasenga avuga amagambo amwe n'aya mbere. Yongera kugaruka asanga basinziriye kuko amaso yabo aremereye ntibamenya icyo bamusubiza. Agaruka ubwa gatatu arababwira ati noneho nimusinzire muruhuke birarangiye, igihe kirasohoye, dore umwana w'umuntu agambaniwe mu maboko y'abanyabyaha. Nimubyuke tugende, dore ungeza ari hafi. Twakire ijambo ry'Imana. Amen. Murakoze cyane bari bimugisha ijambo ry'Imana. Amen. Aya magambo nayo asomye numva yo gukunda umwami wacu Yesu. Amen. Nukuri Yesu yakoze umurimo ukomeye cyane kuko nubwo Yesu ari Imana, yari Imana imbere mu mutima cyangwa se imbere muri we, ariko inyuma yari umuntu nkatwe. Mu by'ukuri kwitanga bingana kuriya kwemera gufata icyemezo nka kiriya cyo kugira ngo ababazwe ubwawe nanjye, ni ikintu dukwiye kumushimira cyane. Ariko tubivuga twihuta, ariko uko yumvaga afiringa inyuma, uko yumvaga agiye kubabazwa, uko yari yabonaga nk'Imana, yabonaga ukuntu bigiye kugenda, uko yabonaga agiye kwihanganira ibintu bigiye kumubaho, mu by'ukuri wabiguha nubwo yaba ari umwana wawe ugomba kwitagira gutyo, nubwo yaba ari umubyeyi wawe ugomba kwitagira gutyo, nubwo yaba ari uwo mwashakanye, kugira ngo ni ikizamini gikomeye kugira ngo umuntu abashe kwihangana, gikomeye cyane. Kuko yabona ko bigiye kugenda, yabona ukuntu bazamutera n'icumu mu rubavu rikinjira rigapfumura, yabona ukuntu bazatera imisubari mu biganza, yabona ukuntu bazamumanika ku giti umusaraba, yabonaga byose yabibonye mbere y'igihe. Aya magambo ni amagambo akomeye bene data, kugira ngo muyakurikire mumaze kumva nyine ko yadusomeye. Dusome neza cyane wakoze. Ariko ndagira ngo hari umuntu ayumve anatekereza, si amagambo yo kumva umuntu nk'uko mbese wasoma ikinyamakuru wihuta, cyangwa se nk'uko wasoma igitabo gisanzwe wihuta. Ni amagambo agusaba kugenda gakeya wumva uburemere bwayo. Yesu yarageze ahantu hakomeye, ahantu hakomeye. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo ajyanye n'ijambo gusenga. Gusenga ni wo mwitozo wa nyuma umuntu aba afite
ibindi byose byahagaze avuga ijambo ry'Imana biba byahagaze abahimbaza no kuramya biba byahagaze abasigaye gusa ku reba mu ijuru amen uvuga ngo hari igihe mu buzima bwacu habasigaye ikintu kimwe gusa ariko kihe guse hari ahantu tumaze gusomerwa ntabwo Yesu yari mukubwira ntabwo yari mukubwiriza ntabwo yahimbazaga nta nubwo yakoraga ikindi icyo ari cyo cyose uretse ko hasigaye kuvugana na data gusa hari igihe mu buzima usanga hasigaye kuvugana n'Imana nta kindi ibyo kubwiriza wabiparitse ibyo gutanga ubuhamya byahagaze yewe ni ibintu byose guhimbaza gusirimba byahagaze hasigaye kureba mu ijuru gusa aho hantu rero iyo uhageze kandi nta muntu utagomba kuhagera nubwo ngo hari ikintu Imana iduhaye ibintu byose ariko hari igihe gusigira ikintu kitwa gusenga gusa ariko usigaranye ariko ni Imana ishimwe ko iyo gisigaye ari icyo ngicyo Imana biteguye gukora igitangaza amen amen rero n'amagambo Yesu yavuze kiriya gihe iyo Satani yishajije iyo Satani yishajije habasigaye gusenga iyo ba Yuda ba bishajije hari yagenda na Yuda yari yamaze kugenda yagambanye bamaha udufaranga twe n'iki iyo ba Yuda bishajije iyo bagambanye bishajije habasigaye iyo Pilato na Herodi iyo abategetsi babi bishajije habasigaye se harabo twita abakozi b'Imana batambyi icyo gihe abatambyi mu bantu bagambaniye Yesu umuntu ba bicishije Yesu harimo n'abakozi b'Imana bitwaga abatambyi iyo abatambyi ubwo ndavuga mu nsengero zacu iyo abakozi b'Imana antilegiyomi iyo abatambyi bishajije habasigaye gusenga rero ni intwaro ikomeye umuntu asanga asigaranye rimwe na rimwe mu buzima bwacu Yesu bamuciriye urubanza basa nk'abamwibye kuko bakoze baciriye urubanza mu buryo budakurikije amategeko bagira vuba vuba nta kimutsinze no mu masaha ataraya yabyo mu by'ukuri bagira vuba kugira ngo mbese byihute iyo abacamanza babibishajije abasigaye gusenga ni ukuvuga ngo gusenga nicyo gisubizo y'ibintu byakomeye kandi Imana yacu ishimwe ko yumva amasengesho ngo rero bageze igitsemane murahazi agasanga k'igitsemane murahazi hariya Yesu nyine yavugiye ibi ngibi byose noneho yari kumwe n'abigishwa bye abigishwa be Yesu ndamukunda cyane Yesu yari afite abigishwa be hariya batagaje ntabwo tubaseka ariko na ukuntu bitwaye muri kiriya kibazo nukuri ariko nanone icyo nahisemo kuvugaho cyane so vuga kubigishwa rero n'intege nke bagize n'ibitotsi byabo ntashaka gutindaho aho ndashaka kuvuga ukuntu Yesu nubwo abonaga basa nk'abamutengushye basa nk'iyarwanye wenyine kandi ari kumwe n'abantu bati musenge mutajya mu moshya nanjye birakomeye gusenge araza ugasanga kandi aribo badasigaranye aribo badafite yabwira agahinda ke aribo bantu yabwira ikibazo ke uretse Imana yo mu ijuru nyine abandi yagomba kubwira n'abo ngabo bari inshuti ze cyane ariko ndashaka kuvuga ku mutima wa Yesu Yesu nubwo yakubona nk'umunyantege nkeya ntabwo bimubuza gukomeza kugukunda yakomeje kubakunda yakomeje kubafata nk'inshuti ze uko bitwaye biragayitse ariko Yesu ntabwo Yesu yahinduye pozisiyo ye kuri bo Yesu yakomeje kubitaho kandi Yesu akerekana ko abumva mu by'ukuri ikibazo cyaje mu muryango mu rugo umukuru w'umuryango cyangwa se umugabo mu rugo mu by'ukuri iyo ikibazo cyaje mu muryango nta example cyangwa se nta zugiro ku muryango
abisoma no mu bandi ko nawe wahuye n'ikibazo. Ikibazo cyaje muri mu itorero. Mu by'ukuri pastor ashobora kubona ko n'abakristo nabo mu by'ukuri bahuye n'ikibazo. Yesu nawe yabonaga ikibazo ahuye nacyo mu by'ukuri cyafegise abigishwa be. Yabonaga nubwo ari uri kurwanira intambara ingana gutyo, ariko yarebaga abigishwa bagasaga nabo bahuye n'ikibazo nyine. Kuko umuntu wawe yahuye n'ikibazo, nawe buriya kiba cyabaye icyawe. None yareba ukuntu bameze, akavuga ati ibyo byose ntacyo bari kumufasha, ariko mu by'ukuri nabo nk'uko babibona ko bafite ikibazo. Barabona ko shebuja yahungabanye, barabona ko shebuja afite ihurizo. Mu by'ukuri bene ibitotsi ntabwo ari ibitotsi bisanzwe. Umuntu mu isoko undi mwe umuntu aba asinziriye avugana n'undi muntu. Mu munota umwe ati ndaje agasanga barasinziriye. Biriya si ibitotsi, ni agahinda. Bari bahuye n'akaga nabo. Bahuye n'akaga. Avuze ngo ufite shobuja wari wiringiyeho gukomera no gutabarwa n'ibintu byose umutegerejeho nka Petero yaraza ko agiye kubona imyanya ikomeye aho ngaho mu buyobozi bwa Yesu, ugiye kuba umutegetsi ukomeye cyane. None rero Yesu agasanga Yesu byabaye ibindi, nabo bacitse intege. Iyo umubyeyi afite ikibazo n'abana ba mu by'ukuri barabifiringa. Iyo umwana afite ikibazo n'umubyeyi nawe hari ukuntu nawe bimwafegite. Ni ukuvuga ngo Yesu afite ikibazo yikoreye, ariko n'abigishwa be nabo cyabagezemo basa nk'abagisangiye. None Yesu arababwira ati nimube mwicaye aha mbanze nsenge. Ijambo gusenga ritangiye kuvugwa mu rungu. Gusenga biragenda biza kenshi muri iri jambo ndi kuvuga uyu munsi. Amena. Amena. Gusenga, niba utangiye gusenga, niba gusenga ari ikintu gikomeye. Ntabwo iyo tuvuga gusenga, ubundi nta n'uwari ukwiye kwigisha undi gusenga. Kuko gusenga bigomba kwizana otomatikomayo uhuye n'ikibazo, udashoboye, udafite igisubizo. Habasigaye kugira gute? Habasigaye gusenga. Nta n'abantu bari bakwiye kwigishwa gusenga, byagombye kwizana ubundi. Kuko gusenga niho umuntu yirukankira, nicyo kintu umuntu yifashisha, nibwo butabazi dufite. Kuko imbaraga zacu zibitaho zirangiriye, ariko iyo zirangiye abasigaye gusenga. Rero gusenga ni ikintu abantu bakwiye kumenya ko ari ikintu gikwiye kuba hafi yabo cyane. Kandi ntugasenge yenda ibintu byakomeye, no mu buzima busanzwe ukwiye kuba umuntu usenga. Ukwiye kubaho uri umuntu ukunda amasengesho. Ni ukuvuga ngo ajyana Yesu ubwo nyine ajyana Petero na Yakobo na Yohana. Burya mu masengesho tuba dufite cyangwa se mu buzima bwacu bwa Gikristo, umuntu akwiye kugira abantu yumva yajya afatanya nabo gusengera ibyifuzo bimwe na bimwe. Burya umuntu akwiye kugira abantu basengana. Kuko niba Yesu yarabikoze gutya, ni ukuvuga ko ari ikintu cyiza kugira abantu bugira icyifuzo mugafatanya gusenga. Urumva ba hafi, abantu bo hafi yawe. Kuko intumwa za 12 ariko Yesu yacumuragamo batatu gusa. Petero nande na Yakobo na Yohana. Kandi si ubwa mbere yarabikoze, ni ubwa kangahe. Ni ukuvuga ngo yabaga ari ikintu cy'icyifuzo yabaga afite. Yabaga ati mwebwe ko muri batatu muzi. Yakunda gusengana n'abo bantu ko ari batatu. Buriya impamvu ni iyihe? Buriya buri wese afite impamvu yamuhisemo. Kuko yahisemo batatu muri 12. N'aba bantu bose siko muzasenga, nawe uzafata abantu bakeya cyangwa se umuntu iyo w'umuntu umwe cyangwa batatu, ye batatu ndumva ari byo byiza. Ariko yenda niyo yaba umwe nta kibazo, ariko ugomba kugira umuntu umushobora kuba mwafatanya gusenga igihe bibaye ngombwa. Ubwo nabyo hari impamvu gusenga, hari uburyo bwinshi bwo gusenga. Ushobora gusenga wenyine, ushobora gusengana na batatu, ushobora gusenga murenze batatu. Ushobora gusenga muri itorero ryose. Ushobora gusenga muri igihugu cyose. Musenge bitewe n'icyifuzo uko kingana, cyangwa se n'abo wizeye bagufasha abariho. Noneho Yesu batangira kumirwa no guhagarika umutima cyane. Urumva kugira ngo Yesu agire aho ahagarika umutima kandi cyane, ni uko wowe nanjye ntacyo bishoboka ko ari igihe twageramo cyo guhagarika umutima kandi cyane. Ndetse bashyizemo ngo atangira kumirwa. Urumva ko hari igihe muri iyi si umuntu ageramo akumirwa. Hari igihe muri iyi si umuntu ageramo agahagarika umutima kandi cyane.
bitewe n'uburemere bw'ikibazo kuko iyi si ifite ibibazo byinshi buri wese ahura n'iki ntabwo duhuza ibibazo ntabwo duhuza imisaraba ntabwo duhuza ibyo gusengera byaze bikunze ariko buri wese mu rugendo rwe harahagira akabona ahagaritse umutima akumva ahagaritse umutima kandi cyane birashoboka none yesu arambwira ati umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica mugume hano mube maso umutima wanjye ufite agahinda kenshi ndetse kenda kunyica aya ni amagambo akomeye muri ubu bumwe bwayo ubwo ngubwo umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica mugume hano ariko mube maso ubwo ngubwo yabasize aho ngaho avuga ati amagambo ngiye kuvuga aba bantu baramutse bayibuze n'ukuntu ndeba bameze bamwe bahita bitura hasi bakabikarangira bacitse intege batazi ibyo ndimo amagambo ngiye kuvuga mu isengesho ndamutse yavuze aba bantu banyumva n'ukuntu mbona babaye deja bacitse intege bihebye akantu gato kageze gutya bahita bikubita hasi kagiye kuvuga amagambo akomeye ngiye gutabaza ryakomeranye ngiye kuvuga ibintu biteye ubwoba ngiye kuvuga ibintu bifite amarangamutima aba batabasha gushyikira vuba vuba cyangwa se ngo bayihanganire reka mbahunge mbahunge kuko bumvise ibintu ngiye kuvuga nta n'ubwo baba bacyongeye kubyuka ahangaha yose aravuga ati mugume ahangaha bumva mugume hano ariko mube maso ngo yigire imbere gato mbere ho hato yubama hasi urumva aho yubamye hasi simenya ko banamubonye yubama ariko yagiye ahantu batamureba ko bamanubwira gute yarubamye n'inda yubama hasi ngo arasenga ngo ubwo nyine yabwiraga data niba bishoboka ngo icyo gihe kimurenge icyo gihe ni ikihe rero ubwo yuda hirya n'abatambyi abari guha amafaranga yuda ni kuyafata pirato na herodi ibintu bibaye impapuro bazitunganije abantu mbese ibintu birashyushye hirya abantu barimo bati mu kanya gato tuba tumufashe abasirikare bagomba kuza nyine bari gutegura inkota n'iki bagomba kuza nyine bambaye igisirikare kuko babyambariye ubwo hirya yese akabibona mu buryo bw'umwuka yari yabonaga yuko biri kugenda ubwo mbese yesu yari kumwe n'abigishwa be bari muri ibyo ngibyo hirya naho umuvumba ibintu bishyushye abatambyi bambaye amakanzu yabo nyine bati uyu munsi kagasore turagafashe noneho nta kibazo kindi pirata ati ngewe nasinye nta kibazo mugende mbese ibintu bishyushye wenda amafaranga ati ngaya ndayafite mbese bishyushye ubwo yesu niho yari muri ibyo bihe byo gusenga burya igihe dusenga hirya bicika abadayimoni bishajije hari igihe dusenga hirya bishyushye ntitunabibone abadayimoni bishajije abaturwanya bahagurutse ibintu bimeze nabi mbese intambara ikaze cyane imana kandi niyo duhisha burya tugira amahirwe imana niyo duhisha ibiturwanya ntabwo tubibona ko byakabaye ngo yigira imbere gato hato yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka icyo gihe kimurenge nuko yasenze avuga ati aba data byose biragushobokera undenze iki gikombe ngo ariko byere kuba uko byewe ushaka ahubwo bibe uko wowe ushaka iyi ni isengesho ku icyo mvugaho mu by'ukuri yose yari afite icyamuzanye kuri iyi si kandi yarageze mu gihe cyo kugira ngo agisohoze yarageze mu gihe cyo kugira ngo akore mu by'ukuri mbese ashyire akadomo kuri i kuko icyo yakimuzanye ni ukugira ngo acungure isi ariko imbere nyine akumva afite ubushake kuko niyo cyanamuzanye kandi kuko yarabishakaga ariko inyuma yakwibuka ukuntu bagiye kumutera imisumari yakwibuka ukuntu bagiye kumutera icumu yakwibuka umubiri waramugoye uyu mubiri kwambaye uyu nguyu
uyu mubiri mubitondere ariko Yesu avuga ati nubwo mvuze ngo nteze iki gikombe ariko cyadagenda kibuka urukundo nkunda abantu ni rwa rundi kandi naje niyemeje kandi ngomba gucungura abantu kandi isi ndamutse ntayicunguye ubu byaba birangiye kandi sinshaka gutakaza abantu nakunze abantu cyane nakunze wowe Imana yaragukunze Yesu yaragukunze cyane nanjye yarankunze Yesu Yesu arakwitegereza icyo gihe yarakurebaga nanjye ndeba nubwo mbere umeze gutya ariko data ntibibuke ko njyewe nshaka ahubwo bibuke ushaka kuko yazi ko data icyo ashaka ni uko nyine umwana basohoza icyamuzanye kuri iyi si ariko na Yesu akavuga ati nubwo nawe ushaka nanjye nibyo nshaka gusa umubiri umeze nabi ariko unshoze mbese kuko ahandi mu usomye muri Luka n'ahandi muri Mateyo hose nyine batubwira yuko ngo Imana yohereje marayika ngo aze kumukomeza nubwo ko hari igihe tuba dukeneye ubutabazi bundi hari igihe tuba dukeneye imbaraga zindi zitwunganira niba Yesu yarunganiwe urumva niba marayika araje akamukomeza nuko wanese akomeza umuntu udakeneye gukomezwa nuko hari impamvu yo gukomezwa nyine hari igihe natwe tuba dukeneye amasengesho ahamagaza Imana ngo yohereze ubutabazi bundi budukomeze hari igihe imbaraga zacu ziba zikeneye kunganirwa hari igihe tuba dukeneye ko Imana ikora ibidufasha mu rugamba turimo kurwana kuko Yesu nawe yakeneye izo mbaraga kandi kuko Imana yarabikoze bejeje marayika ngo araza aramukomeza komera ugeze hahandi nyine bikomeye mwana wanjye komeza ndabona ugiye gutsinda komeza mbese ni ukuvuga ngo data arakoze nawe yari mu gukomeza Yesu ati ari gupushinga komeza biragoye ariko gukomeza ndi kukubona mwana wanjye ndi kukubona nanjye ubwanjye nije aho ngaho niko ndakubona ariko gukomeza gushigaga tugatsinda komeza Yesu ati ndabishaka cyane ndabishaka ariko imbaraga zabaye nkeya z'umubiri ati data ati komeza urumva hari ahantu habaye intambara buriya mbese data ashyigikira Yesu kuko ashyigikira umwana we Yesu nawe ati ndabishaka kuko udashaka gukiza abantu ariko inyuma bimeze nawe umubiri umeze nawe ariko data tukomeza ndi kumwe nawe humura gukomeza icyaduha ngo natwe tuge dukomezwa Imana ijye idukomeza mu bihe bikomeye tubone imbaraga zidukomeza ariko byose bitewe no gusenga ntabwo wakomeza utasenze ngo yarubamye asaba Imana data ngo iki gikombe kindi oya ntibuko uko nyine nshaka bibuko ushaka uko icyo ushaka ndakizi kandi nange niko nshaka ariko inyuma umubiri ntabwo bimeze neza ariko ndashaka gucungura abantu ndashaka gucungura isi data aramushyigikira ahereza marayika ati manuka ngende umukomeze umwana birakomeye kuko birakomeye biragoye ariko ngende umukomeze kuko agezaho bikomeye tugatugira ahantu hakomeye umuntu wese agira ahantu hakomeye mu rugendo rwe mu ijuru buri wese agira ahantu hakomeye mu buzima bwe ntabwo iminsi yose ari ku cyumweru cyangwa ku isabato hari iminsi ari ku wa gatatu ari ku wa kane hari iminsi itasa nk'icyumweru ku munsi mubi peripara yaravuze ngo ku munsi mubi tutatsinzwe ku munsi mubi noneho ngo Yesu araza ngo asanga bageze gute asanga basinziriye n'abanyangira abantu babaza Petero ati Simoni ko yasinziriye ntabwo ubashije kuba amaso n'isaha imwe ntabwo ubashije yavuze ati ese Petero ko neza ko ari ukanyakanya ntabwo yabwiye ba Yohana n'abandi bose yabwiye ati Simoni nawe ariko Yesu nabuze gusobanura ukuntu Yesu aba ameze ariho umuntu avuga ati Simoni sha nawe kuko nk'umugabo twiga dufatanye ibintu nakugenda nta n'umuntu urimo rwose wenda ntabwo ariko Yesu yavuze Yesu afite ikintu cy'impuhwe n'ubundi avuga ati Simoni ntabwo washije kubana nanjye niba n'isaha imwe ntabwo ushoboye kuba amaso isaha imwe nibura ariko yavuze mu buryo bwo kuvuga ngo ndakumva
ndakumva nubwo mbwiye gutya ariko ndakumva nzi ko ntawe ntakutagize ariko najye ubwanjye byangoye ndakumva Yesu afite umutima w'impuhwe Yesu icyo mukundira cyane ntabwo ahindurwa n'ibishyi ntabwo ahindurwa n'uko umeze niba wahindutse wabaye umuntu atajyaga abona nk'uko nguko ntabwo yumva uzakomeza kugukunda Yesu akomeza kugukunda ukomeze kose waba uri Petero wagiye mu ntege nkeya Yesu akomeza kugukunda waba wagomba kubona imaso agasanga uri guhondobera Yesu akomeza kugukunda waba utagikizwa gurumane nk'uko byatangiye mbere Yesu akomeza kugukunda Yesu ntabwo ahindurwa n'uko wowe ugenda uhinduka nicyo mukundira cyane kuko abantu basinziriye yaza kuba nk'undi muntu nta bantu murimo rwose ndabagaye abantu babagabo kuko mubona byahumiranye ndi gusenga ibintu byakumi namwe kuko umusinzire koko yari nk'undi muntu ari kubabwira nabi naribeshyesha iyo aza guhita nywa abandi n'undi bari ndagutoranije hari ukuntu nakubonaga wowe cyane gutoranije ubona neza ko utazashyigikira ibintu byakumi basinziye mubona ibintu bimeze gutya ariko Yesu wacu ntabwo ahindurwa na gatoya nuko wowe wagiye mu ntege nke ntabwo ahindurwa na gatoya kugukunda nubwo waba uri mu guhondobera kandi wagomba kuwukanuye ntabwo Yesu ahindurwa na gatoya urukundo rugukunda nuko asanze wasinziriye uryamye Yesu akomeza kugukunda Yesu ntabwo ahindurwa n'ibihe Yesu ntabwo ahindurwa n'intege nke zawe niyo mpamvu kumenya urukundo Yesu agukunda icyama ngo tumenye uko icyama ngo tumenye agace ngo tumenye aho agace naza utekereza mu by'ukuri Yesu niyo uza kuba uri wenyine kuri planete kuri iyi si nabwo Yesu yari kuzaga gupfira ntabwo Yesu yapfuye kubera ko ari gupfira abantu benshi cyane buriya ni wowe Yesu yapfiriye ni jyewe gusa turi benshi ariko niyo uza kuba uri wenyine Yesu yari kuzaga gupfira niyo mpamvu iyo tuvuga ngo twizere umwami Yesu umwizeza ku giti cyawe donka umukiza wawe bwite ntabwo umukiza ntabwo umufata nka Yesu umukiza w'isi yose wowe ugomba kumva ko ari umukiza wawe bwite ku giti cyawe ari niyo mpamvu Yesu akomeza kukwitaho kugukurikirana wajya mu ntege nkeya wasinzira ugomba kuba ukanuye wamutengu hamwe na hamwe Yesu ntakuvana n'urukundo rwe ariko nanone dukwiye kuba amaso nanone nubwo akomeza kudukunda dusinziriye cyangwa duhondobera turyama tutagomba no kuryama ariko dukwiye kuba abantu duhirimbanira kuba amaso kamena kuba amaso Yesu ati mube amaso kugira ngo mutajya mu moshi mube amaso musenge kugira ngo mutajya mu moshi burya aho gusenga byirukana moshi satani ntabwo ashobora kuza kukuzana hamoshya uri gusenga hari imbaraga ziba zimutwika mu masengesho harimo umuriro utwika harimo umuriro utwika ugumana utwika burya abadayimoni turaba twika mu masengesho burya uvuze ngo abadayimoni ngo mushye ndabatwitse mu izina rya Yesu burya baracya ibintu byose watuye usenga niko biba mu izina rya Yesu niyo mpamvu gusenga ntawe usenga akina cyangwa ntawe ukina asenga gusenga ni ngombwa kuko gusenga bitwika imyuka mibi gusenga bitwika abadayimoni gusenga bibuzamo imigambi y'incakura n'abagome gusenga byangiza imirimo y'umwijima ya satani gusenga bicaga buri bintu gusenga birasenya iby'inyubako satani yubatse gusenga bivanaho ibintu byari byiyubakitse bigasenyuka gusenga birasenya gusenya birasenya kandi bikubaka gusenga ni ngombwa cyane gusenga ni ibanga rikomeye niba Yesu yarasengaga nta mpamvu wowe na tutagomba gusenga gusenga ni ngombwa Yesu ati mube maso musenge mutajya mu moshya ati umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke hari igihe n'abakristo twebwe ubwacu umutima uba ukunze ariko umubiri ufite intege nke ni ukuvuga ngo ibyabaye kuri Yesu bishobora kuba applicable kuri wowe nanjye umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nke ntabwo ukwiye kubwirwaza ngo abantu bavuge ngo
umutima nakoze ko umubiri ufite intege nke yitwaza ariko iyo ubwo buryo umuntu wese arawufite kuko umutima ushobora kuwukunza ariko umubiri ukaba ufite intege nkeya ariko icyo gihe haje gusenga intege nkeya zivaho hakaza imbaraga z'imana zikagushoboza gutsinda ni ukuvuga ngo gusenga rero bituma umutima ukomeza ugakunda kandi n'umubiri nawe ukagira imbaraga zihagije zo guhangana bityo rero gusenga ni cyo gisubizo cy'umutima ukunze n'umubiri ufite intege nke gusenga biza bituma ibyo byombi bikorana mu buryo bwo kuzuzanya kandi bikuzamura mu mwuka no mu ntsinzi gusenga rero ni ngombwa gusenga ni ibanga rikomeye nuko ngo yongera kugenda arasenga ubwo ni inshuro ya mbere arasenga ngo avuga amagambo amwe n'aya mbere ubwo ntayahise ntabwo nibwo nyasubiramo ariko yayasubiyemo ngo yongera kugaruka agarutse asanga basinziriye ngo kuko amaso yabo yari aremereye ntibamenya icyo bamusubiza amaso yabo aremereye amaso aremereye n'amaso yuzuye ibitotsi burya hari ibitotsi biba biremereye hari igihe umuntu atwara imodoka ukumva hari ndetse mujye muparika imodoka rimwe na rimwe hari ibitotsi bishobora kuza utabasha kubihagarika kandi utwaye imodoka ni ukuvuga mujye muba amaso igihe mutwaye imodoka amaso atangiye gupima nk'ibiro bingahe kuri aya egisiti tujye ku ruhande uparike imodoka hari igihe ibitotsi biza ukaba utabihagarika neza nubwo wavuga uti bitegeke no hari igihe biza bikaba byaje nyine byaje mpaka usinzire nubwo wabona ubwo rero se yagasanga amaso apima nk'ibiro bitanu kuko umuntu asinzira n'ubundi kandi mwongeye gusinzira kuko akanya basize gatoya narengeye hirya gatoya gusenga n'undi nsanze asanga amaso nk'aho ari gupima ibiro ibitotsi mbese byabaye byinshi cyane mbese babaye abantu ibitotsi byafashe ariko biriya bitotsi ntabwo ari ibitotsi bisanzwe hari igihe turi kubona bwitabira mu kinyarwanda ariko tubwire nk'ababyeyi bifasha bagita telepati umubyeyi ashobora kumva ikintu kitari cyiza kiri kuba ku mwana we nubwo aba atari kumwe umutima urankubise mbese kumva mu by'ukuri bari bafite amaso aremereye kubera ko something wrong babonaga hari ikintu bumva ko hari ikintu kigiye kuba ntabwo ukuntu biza kugenda ariko buriya ntabwo ari ibitotsi kuko bakundaga yesu cyane bati byose ntatabona ko byageze kure bakumva mbese ibintu bigiye kuba ariko ntabwo ibyo ari ntibabishyikire ariko yesu akabibona yesu akabibona ko ntibabibona ariko noneho kubibona ko abo rero bigaca intege amaso yabo noneho bagasinzira bakaba bati ntabwo bamenya ukuntu basinziriye nabo mu by'ukuri niba ari kubakubita bari kongera bagasinzira bumvaga ikintu kigiye kuba kidasanzwe ariko kibi dumva bagacika intege burya amahirwe zacu si ukuntu bisobanura ubwo ngubwo ariko ibyo bitotsi si ibitotsi ahubwo ngo amaso yabo yageze gute yaremereye cyane ngo ntibabe noneho ariko nawe byerekana ko bari bafite ikibazo ngo amaso yabo yari aremereye ngo ntibamenya n'icyo kumusubiza bavuga ati ese ubu noneho tubavuga iki kare yadusize asanga turasinziriye none kandi yabwira ati none mwihangane mube maso none ndaje none nasanze dusinze ubuse none turavuga iki nawe yesu nawe akamwumva bati ntacyo mwavuga koko namwe byabayobeye namwe ariko ibyabayobeye ndabizi niyo mpamvu yesu burya rero yesu ko wazi intege nke zacu bijya bidufasha ushobora kujya mu ntege nke ariko yesu aba yabonye ukuntu byose byaba byagenze byatangiye akavuga ati ari mu ntege nke ariko impamvu ndayizi ndabizi twebwe tubone ibitubayeho ariko yesu abona intandaro yabyo byose aba ati ibi bitotsi bafite si ukundwanya si ukunyanga si ukutashyigikira mu by'ukuri barankunda cyane ku buryo byaba fix
yaba fixe ntago afite imbaraga zo bo bese n'abandi bazi cyo bakora mu byukuri nabo bwabo bavuga ngo ntibamenye icyo bamusubiza ntago afite igisubizo hayo tabone igisubizo ubwira Yesu ese ndavuga ngo igitego ejo mu ndambuje gukora iki ngiki ntago ambuye ko ntazongera none ndugenda gikoze kuzo no ndavuga ngo igitego ariko Yesu ni mwiza Yesu yavuze ngo mbona uko se uzamubara inshuro zingahe 77 Petero yaravuze ati yewe umuntu ankojeje rero ibyo kwihangana ntabwo birimo rwose ati ngaho mbwira uko wowe ubyumva ugiye ndumva ntakojeje inshuro imwe nakwihangana cyangwa se inshuro ebyiri da Petero abaza Yesu ati ese umuntu ankojeje mu cyubure koko umbwiza ukuri ntamubara inshuro zingahe kuko Petero ntakwihangana yari afite Yesu ati wa mwana ishobora 77 77 exposa karindwi ntabwo gukuba ni exposa ni byinshi cyane mbese byerekana ko imbabazi z'Imana nta gipimo nta mubare wabyo imbabazi z'Imana ntabwo zifite umubare runaka nubwo kuko ushaje kwihanura wabarirwa nubwo ngo niyo mpamvu baba bavuze bati nese turamubwira ngo icyo ngo asari dusinziriye kandi rero tubujije mbese none tuvuga icyo koko ariko Yesu n'ubundi za 77 yarazapuritse none aravuga ati ndabizi nta kibazo ndababariye n'ubundi namwe simwe ngo agaruka ubwa gatatu namwe nyumvira ngo agaruka ubwa gatatu arababwira ati noneho nimusinzire muruhuke byarangiye tuko igihe kirasohoye dore umwana w'umuntu agiye kugambanirwa atagwa mu maboko y'abanyabyaha hanyuma akurikizaho ngo nimubyuke tugende dore ungenza ari hafi aba urumva ntiyabereka ko Yesu yahuye n'ihurizo rikomeye ariko ndamukodakira Yesu ni umugabo ubwo ahayaga yavuze ati noneho nimusinzire mu ruhuke hanyuma ahita akurikizaho ngo nimubyuke tugenze urumva ntibwa ko n'umuntu nawe wabuze mbese yageze hano mu byukuri nyine akeneye support y'ijuru aho kandi yari yemeje avuga ati byanze bikunze ngo gupfira umwana w'umuntu tingaho ni mujyamo mu ruhuke oya ni mugahaguruke tugiye numva kwa kuri umuntu ababuze mbese mugeze kumva ko Yesu yari yemeze ibyo bituma mukunda cyane ibi byose byabaye gutyo kubera wowe nanjye kubera ukuntu yadukunze yageze mu bihe bigoye kandi ubu aha ngaha ni nk'umusogongera ubwo mu by'ukuri ntibiratangiranya gutangira urumva ngo yuda n'abatambyi bakuru bafite kuko baje nijoro nyine kumufata baba bafite bya bitaroye muri kane nijoro ntiyabonaga ntabwo bafite amatoroshi bari mu kuza bashakisha aho Yesu ngo yaba ari muri ako gashyamba bari kuza Yesu aravuga ati bigishwa bagi rero nimuhagurutse kuko byarangiye baraje baraje ubwo nyine mu kanya gato ugiye tuzabona ikindi gihe ubwo nyine bagiye kubona abadayuda n'ababandi nyine abatambyi bakuru n'abandi n'abasirikari n'iki byose baje bagiye gufata Yesu nyine baranamufata kuko nuko uyu munsi twize ijambo ryo gusenga ndagira ngo ijambo ryo gusenga ni ijambo rikomeye cyane ni ryo dutabara gusenga bidutabara mu rugamba rukomeye tutabasha gutsinda niba Yesu yarasenze nuko wowe nange tugomba gusenga byanze bikunze niba Yesu yageze ahagomba gutabarwa n'isengesho nawe nange hari aho byanze bikunze dutabarwa n'isengesho gusa nta kindi hatakora umuntu ukomeye muziranye hatakora umuryango wawe hatakora amafaranga ufite hatakora diplome komite y'ubwoba ufite ikomeye hatakora ubushobozi bw'igihugu hatakora abasirikari hakora isengesho gusa amina hatakora imbunda ibi nta bantu biringira burya byose bidufite n'isengesho yes nushobora ufite ikibunda kizi kurasa kure cyane nta gihe utagikoresha nta gihe ukabura n'uburasa ariko isengesho isengesho riza risimbura abantu bakomeye isengesho riza risimbura imbunda isengesho riza risimbura amafaranga isengesho riza risimbura icyubahiro hari igihe icyubahiro cyawe usanga ntabikivuze wabona kijyana kandi nicyo kimariye wabuze n'uwo ugiha
ariko isengesho isengesho rizari fite imbaraga zo gukemura ibibazo byose umuntu afite kandi bikomeye adafite igisubizo ubu ngubu murabona muri isi COVID-19 urabona iki cyorezo nyine murabona ukuntu kishajije ariko muri isengesho isengesho tuvuga nibyo bizahagarika iki cyorezo abadogiteri bazashakisha bagire tuzabafasha tusenga babone n'urukingo babone n'umuti ariko bizabivuye mu isengesho kuko urabona koko mu by'ukuri uretse ko dusa nk'abatagiye kugira agahenge ariko hari igihe abantu bavuga kuko ntabwo isi igiye kubama ariko twabonye isi igiye kubama rwose bavuga imari iri kuzamuka miliyoni n'amamiliyoni isogonda abantu bari bapfuye ibihumbi nka bitanu mu isogonda imwe kandi ukumva bari kugenda bikwegera biza aho uri nanjye bigiye kugera hose ndumva usanga hasigaye isengesho gusa abakoma kuvumbura nabo bafite ubwoba ko bapfa niba se umuntu yavumbura nawe ari kwikanga ko yapfa mu isogonda imwe urumva biba bikomeye abadogiteri bavura bo bazi n'ukuntu indwara ziba zimeze nibo bahinda umushyitsi kurusha n'abandi bati indwara ifata gushyira agatsindwa kuko abazi n'ukuntu ifata nyine ariko ihaje isengesho zihagarika ibyo byose ubu agahenge dufite muri iyi si uyu munsi nubwo nyine dufite amakuru yo ko tugiye kubona urukingo n'imiti ishobora kuba kuboneka ni ariko ibyo byavuye mu masengesho ni imana yonyine itabaye isi ni imana iri gutabara isi kubw'amasengesho kubw'amasengesho tujye gusenga imana amasengesho gusenga ntabwo nzi icyifuzo ufite ari ikihe yenda ushobora kuba ufite agahenge yenda uyu munsi udakeneye gusenga cyane yenda bikomeye ariko hari igihe uzakenera gusenga cyangwa se ushobora kuba tukubwira n'umuntu ukeneye amasengesho nonaha ahubwo ufite ibimuguye kandi burya ibyo dushoboye muri iyi si ntabwo ari byinshi ntabwo ari byinshi dukeneye imana dukeneye imana kandi iyo uvuga dukeneye imana uba ukeneye isengesho nyine hakeneye isengesho ukeneye isengesho ukeneye gusenga ngo mube maso musenge kugira ngo mutajya mu moshya satani agatinya abantu bari gusenga abadayimoni batinya umuntu uri gusenga hari n'ibintu byinshi bizashwanyagurika utanabizi kubw'amasengesho uri gusenga hari imigambi y'umwana izaburizwamo kubw'amasengesho uri gusenga hari ibisubizo uzabona kubw'amasengesho uri gusenga hari n'ikintu utashobora kubona udasenze mwari mubizi burya hari ikintu utabona udasenze ndi kubona abantu bakijijwe ngo kuko abapagani nyine bo sinshaka kujya mu byabo ariko hari ikintu imana itazaguha utasenze hari ikintu imana izaguha byanze bikunze ariko wasenze byanze bikunze imana ikavuga ati nanjye mutegeya nadasenga sinzakimuha ubwo rero niba muzi ubwenge musenge ntabwo ibintu byose ari otomatike wowe mbonye imodoka wowe mbonye inzu wowe mbonye umugabo wowe mbonye hari ikintu uzagomba kubona ariko usenze hari igihe imana ivuga iti uzabona umugabo ari gusenze nzaga umusore ari gusenze umusengeye n'umusenge se nzaguha nzaga umugabo ari uko ugiye ku mavuka ukansenga nzaguha imodoka ari uko upfukamye ukansenga nzaguha viza uzabasha gutembera ujye mu yandi mahanga ari uko upfukamye ugasenga reka bagaye niho mutegeye sinshaka kubikwima zabigwa ariko uzagomba gusenga hari ikintu utazabona utasenze hari ikintu ugomba kubona ari uko wasenze byanze bikunze wowe niba hari ikintu ubona cyakunaniye ubwo hasigaye kimwe gusenga hari ikintu byanze bikunze abandi kubikira cyangwa bati iki cyenda kikubikiye mu isengesho gusa mu isengesho nta handi uzakibona ariko usenze utasenga sinzakiguha ariko ndagifite ngiyi kidagifite ariko uzagomba gusenga tujye gusenga imana mpaguruke musenge dukeneye gusenga twese imana yacu turayikeneye dukeneye imana bene data dukeneye imana nta muntu ugomba kuvuga ngo udakomeye muri iyi si umuntu wese akeneye imana twabonye abantu bakomeye muri iyi si muri iyi minsi bahinda umushyitsi ndetse abantu bafite amafaranga nibo bagize ubwoba turapfuye covid iratwije icyorezo kiraduhitanye abantu bafite amafaranga bagize ubwoba kurusha abandi abantu bafite ubutegetsi bukomeye nibo bagize ubwoba yoo ntagaje ubutegetsi we ndapfuye aba bantu bafite icyubahiro abantu bafite ukuntu bakomeye aba bantu nibo bagize ubwoba cyane muri iyi minsi y'icyorezo kuko umuntu wese avuga ati ndapfuye kingezeho nanjye we bati muri umujyi wo hirya hari umuntu wafashwe mbese basanze agifite yoo umujyi wo hano hirya hari umuntu basanze agifite bati twamubonye rwose bamupfuye bigeze hano iwacu we ndapfuye
ariko uyu munsi bw'amasengesho neza tugiye twumva inkuru nziza ko bigenda bigabanuka kandi ikibazo kigiye kuva mu izina rya Yesu bw'amasengesho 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 gusenga gusenga ugomba gusenga ari ibintu ugomba gusengera byaza bikunze ntabwo ibintu byose ari automatique mu buzima ntabwo ibintu byose ari automatique ari byo hari imana igenda ngo imana ivubira imvura ababi n'abeza ariko hari ikintu imana izaguha ari ugusenze byaza bikunze ntudasenga ntabwo izakiguha ariko usenga bitwaye iki ntacyo bitwaye fata iminota itanu usenge ujye mu cyumba usenge iminota itanu 5 minutes ntabwo ari nyinshi niba wasenga umunota umwe imana ivuga ati ntazi gusenga ariko byose asenze umunota umwe niba ashoboye nabwo imana yadusubiza reka dusenge imana mwami yesu turagushimiye ku bw'iri jambo gusenga ni ngombwa warasenze uri Getsemane kandi warashubijwe wari ugeze ahantu isi gukeneye kurusha ikindi gihe cyose kuko batatucungura kiriya gihe byari birangiye ubu turanezerewe turishimye kuko waratsinze warasenze imana irakumva data wa twese arakumva aza gufatanya urugamba nawe hanyuma uranesheje wagiye ku musaraba kuko urapfa uranahamba ariko urazuka uri muzima uri muzima yesu ndi kuguhamya uri hano mu rusengero uri kundeba uri kureba bene data bari hano uri kureba n'abari kukubona kuri televiziyo mwami yesu uri muzima uranesheje byavuye mu isengesho wavugiye Getsemane uti data ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka data ati ndaje nakumvise ndaje byose byageze neza mwana waraducunguye uyu munsi turanezerewe natwe twarakwemeye uri umwami wacu uri imana yacu umukiza wacu yesu twarakwemeye turakwemera n'ubu ngubu tuzakamera iteka ryose yesu waratsinze yesu waranesheje nawe tujye tugusenga dore wabaye muri iyi si ibyo ducamo bitugoye warasogongeye kuri byose ariko nta kimwe wabashije gukora kuko uri imana nyine rero turacyarwana ya ntambara yesu warwanaga cyagiye turi kwirwana uyu munsi mwami yesu utwibuke igihe cyose ujye wumva amasengesho yacu kandi uduha ubushobozi bwo gushaka umwanya wo gusenga kugira ngo dusenge tukubwire ibyacu tukubwire ibitugoye maze yesu uhagurukiye maze udutabare kandi udukize ibiturwanya mu izina rya yesu nsaba ubwoko bwawe rero ngaho bahagaze imbere yawe abandi bakurikira kuri social media kuri youtube mwami yesu ndasabye kugira ngo buri wese mwami wumve amasengesho ye buri wese utakambiye mwami yesu umusubize buri wese abone ibisubizo bivuye mu ijuru mu izina rya yesu amen.